Haleluya, haleluya. Amen, amen. Ukuri kumuka w'Imana ari kumbwira. Ariko koko ku mwana wanjye ahantu hose namubuze no mu baturanyi hose nkaba namubuze koko umwana wanjye ubu yagiye koko kuva ryari ariko ndi umurinzi w'umukobwa wawe ubundi se ubwo wabaye iki nanyirende kwaka inyana nyina Isubundo wamvuye hejuru akuri cyaho ngaho. Mva hejuru ugenda ariko vaho. Ubu tuvugana afite abana barindwi ngo
none se barindwi baza umuntu abyara abana bari gute muri kiriya cyaro adafite ubushobozi abazabatungisha ikigo. Wa murumuna wese arakiga kera rire. None se wowe warumeze gute? Mucyaro rero gufashe gute? Ni uko kose ni ariko mugezeho nari nkukomboye. Ni ukuri wabaye mwiza. Oya. Makuru ya mama. Araho nawe ntacyoje. Cyane kariho maze. Ariko nyine nzagenda. Ndumva mwaryoheje n'ibiganiro by'iwanyu mu cyaro. Ako dudu. Sikumaze kuba ikinya neza neza. Hangover ntikigufata pepe pepe nge nashize neza. Yo, uskuri mo kuvuga natutse kare natanye nkikanga. Urakabya. Ubuze uko nagutanye meze nk'akarambo neza utanumva. None mo kuvuga ngo wangu ngana gomba kujya kuri aba bakanga barabaja. Burase wayariye cyaya kuri? Na yamaza ho. Eh. Hari gihe uzajya kuyagira wenyine n'ubundi bikagukomerana. Ukara ajya hehe kwa rero ufite. Mo ugomba kumfasha. Nase. Ko kazi kawe. Bes. Umutandi bayi wawe. Oh. Shaka kujye ugiye byo kwa controller. Ahubwo se mari bari bamubonye. Kujye mbana aho gaturaje. Se ngo nkungo kambaye ibiki mu byukuri. Ngo mugi aba ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa akitanga ko tukiri mu cyaro. Nawe wowe aho nari kukiza ari umeze gimba bari iki? Je wa kese. Nge nambara gutyo wa. Shari mwe rero nawe. Dudu? Kandi nzakucira ku mugabo wanjye. Tukomeze twiyumvire umuziki twibyinire. Ase vipi za imani? Wichi? Ase kukwe ngiji chukuma magara kukweri. Humba zichi kuku. Muna wairi jamea arusha ingwe raga chupuzi wini vichi kukweri. Shanu kajukara katisa kukurgosi shamani mbabari.
Share kamani mani ni wewe kiri kweli. Ushobora kumfasha gushakisha umwana wanjye. Nakubwiye ko ntari umurinzi w'umukobwa wawe ariko. Arakuze ni inkumi. Wenda yagiye gushaka umugabo nkuko nawe washatse. What is only so? Urugendo rw'ubuzima.